abishimye twishimane arakaye bazabimbwirira mu gikari. So ari abatoza n'ababafashaga na executive committee najyaga ndakarira cyane nayo nishaka kuba ikiri kumwe natwe ndi kumwe nayo. Abari bafite andi makuru bashaka kutuzanira ya executive committee babe bayaretse babe bayihoreye tubanze iyo executive committee tuyihe chance nayiduhe chance, sibyo? Ntabwo twaba tugeze kuri 75% ngo dutangire twirakaze tubwire abantu ngo dore umuryango usohoka, ibyo twaba tutari human beings. Umwaka utaha wenda tuzagera kuri 90 cyangwa 80 cyangwa 100, kuko nidutwara bibiri umwaka utaha icya shampiyona n'icy'amahoro buriya tuzaba turi kuri 90. Nitugera kuri finali kucy'amahoro tugatwara shampiyona tuzaba turi kuri 90. Nitubitwara uko ari bitatu tuzaba turi ku 100. Reka kubera ko tugiye guhatana n'isi yo hanze y'u Rwanda, nitwisenye twiyubake. So ekipi tekinike, mashami, abakungirije, abatoza bandi, abatekinisiye, ibyo mwagombaga gukora twabatumye, mwarabikoze kuri 75%. Ni amanota meza cyane, murakoze. Executive committee namwe pamoja na pressure murabizi, hari igihe twangaga no kuvugana, ariko maze iminsi mvugana namwe kuko twabonaga uko byagenda kose. Iyi ni police FC yatsindwe, yatsinda ni police FC, kandi nimwe muyiduhagarariyemo kazi tulio watuma mumemaliza. Umwaka utaha tutawatuma kazi kazi yingini, kandi kazi kubwa, ndetse no kujya guhagarara u Rwanda mutangire mind yanyu yiyoruganize. So nagira ngo rero nsabe abagenzi banjye hano, dushake mu buryo busobanutse icyo twita police FC fan club. Mu buryo busobanutse ntibibe abantu bake bayiruka inyuma gusa, fan club ibemo n'abapolisi.